Ujya ugira amarangamutima mabi arimo agahinda, ubwoba, umujinya se, kubura umutekano muri wowe ndetse no kwisuzugura, nk'uko twagiye tubibona mu mavidewo yabanje. Ubu rero tugiye kurebera hamwe uburyo wakwivura amarangamutima mabi ukoresheje intoki z'ikiganza cyawe. Njye muri kumwe ndi Mutuye Marie Rouge Rachel, nkaba ndi clinical psychologist. Kuri iki kiganza, duhereye ku rutoki rwa mbere, ni urutoki rw'igikumwe, rudufasha guhosha amarangamutima y'agahinda. Igihe wumva utameze neza, ufite agahinda, ufite ikiniga, ukumva bitangiye kurenga. Kugira amarangamutima mabi ni ibisanzwe, ariko hari igihe birenga ugakenera kwifasha kugira ngo uyahoshe. Icyo gihe uzafata uru rutoki nk'uko umubona ndi kubigenza, hanyuma ufata urutoki hagati y'iminota 2 kugeza kuri 5, hanyuma ukibuka guhumeka, ukinjiza umwuka mu mazuru, ukawusohorera mu kanwa. Igihe uhumeka, utekereza ko umwuka mwiza winjije muri wowe ugiye gukubura bya bintu byose biri kugutera, biri kuba intandaro y'ayo marangamutima mabi, hanyuma ukabyegeranyiriza muri wowe, bigasohokera mu mwuka unyura mu kanwa. Murabona uko ndi kubigenza, niko namwe muzajya mubikora. Yego, urutoki rwa kabiri rudufasha guhosha amarangamutima mabi y'ubwoba. Ufata urutoki, hanyuma hagati y'iminota 2 kugeza kuri 5, hanyuma ugahumeka, ukinjiza umwuka mu mazuru, ukawusohorera mu kanwa. Hanyuma urutoki rwa gatatu, arirwo musumba zose, rudufasha guhosha amarangamutima mabi y'umujinya. Umujinya, uburakari, narwo urarufata igihe ufite ayo marangamutima mabi, ugahumeka. Urutoki rwa kane, urutoki rwambara impeta, rudufasha guhosha amarangamutima mabi yo kubura umutekano mu mubiri. Igihe wumva ufite ayo marangamutima, urarufata, hanyuma ugahumeka, ukinjiza umwuka mu mazuru, ukawusohorera mu kanwa. Urutoki rwa nyuma, ari rwo rw'agahera, rudufasha guhosha amarangamutima mabi yo kwisuzugura. Igihe wumva ufite kwisuzugura muri wowe, ufata aka gatoki, hanyuma ugahumeka, ukabikora hagati y'iminota 2 kugeza kuri 5. Nk'uko mubibonye rero, uyu mwitozo ushobora kuwikorera uzenguruka za ntoki zawe zose bitewe n'amarangamutima mabi ufite, ukabasha kuyahosha. Ariko kandi, nk'uko abahanga babigaragaza, ushobora no kuwukorera undi mugenzi wawe ufite ayo marangamutima mabi, byenda utari gushobora kwifatira rwa rutoki ngo ayahoshe, wowe ushobora kurumufatira. Niba yenda afite ako gahinda ubibona, ushobora kurumufatira, hanyuma ayo marangamutima mabi ukamufasha kuyahosha. Ndizera ko rero mwabonye uburyo ukorwa, kandi ko muzajya mukomeza kuwukoresha kugira ngo mwivure amarangamutima mabi, mubashe kumererwa neza mu buzima bwanyu bwo mu mutwe. Mbifurije kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe.